hari hatumiwe benshi muri iyo mihango nange ruzira mpuhwe nari nitabiriye gusa nkuko bisanzwe sinari gusigikaramo na gatabo gato nandikamo ibintu by'ingenzi amasaha yasatiraga imisango buri mutumirwa yarari gufata icyicaro cye twese twari dutegereje umukecuru twubahaga wagize uruhare mu guteza imbere ababana n'ubumuga kubera ko yari ashaje igihe cyari kigeze ngo atange inkoni abandi bayobore ubundi yigire mu zabukuru isaha yarageze nuko mukecuru Munyana arinjira afasha agakoni ke mu ikanzu nziza y'umutuku yegera ibyicaro bye natwe twarahagurutse tumuhereza icyubahiro akwiriye amashyi y'urufaya turayamuha nuko mu ntege nkeze nkeya Munyana aricara ubwo natwe tuba tubonye uburenganzira bwo kwicara umukobwa wari uyoboye ibirori yafashe ijambo aradushimira ntiyizimba mu magambo ijambo rihereza mukecuru Munyana Munyana ntiyaragishoboye guhagarara igihe kinini bamwegereje mikoro ubundi ntunganya amatwi ngo numve impanuro z'umukecuru mu ijwi ryoroshye cyane kandi rituje Munyana yaratangiye ati nitwa Munyana nkaba ndi umuryama ndi umubyeyi w'umwana umwe uyu munsi ni umunsi udasanzwe kuri nje kuko ngiye kuruhuka gusa sinajyana mu biruhuko intimba maranye imyaka 50 ku mutima wanjye ngiye kubaganirira inkuru yatumye umutima wanjye wijima ariko amaso yanjye akabona urumuri maze kumva ayo magambo nakuye agafuniko k'ikaramu nitegura kwandika iby'iyo nkuru y'uwo mukecuru twese twaratuje yewe n'impinja ziradukundira Munyana akomeza avuga ati mu myaka 50 ishize nari impumyi sinari nzi gufata amasura mu mutwe ahubwo nafataga amajwi y'abantu ku buryo buri muntu wese wari ugize urusisiro rwacu mu baryama nari nzi kumutandukanya n'abandi numvaga bavuga uko amabara atandukanye nkumva bambwira ko ikanzu y'umutuku imbera cyane gusa sinabashaga kumenya uko isa Munyana yakomeje agira ati hari mu mwaka w'1969 ubwo nari mfite imyaka 20 ndi umukobwa w'impumyi mfite ubumuga bwo kutabona umuryango ntiwankundaga cyane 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 mama wambyaye wanyitaga amazina mabashoboka gusa iryo nibuka cyane yambwiraga ko ndi umuvumo mu muryango w'iwacu nari mfite abavandimwe babiri gusa ari njye bucura sinari nzi uko izuba risa uretse kurihumurirwa kuko sinari nemerewe kugera mu bandi ibyo ntacyo byari bintwaye kuko ubwo buzima nari mbumenyereye naryaga rimwe mu minsi ibiri inzara ikandya ikangaragura ariko ntinyice agahinda kakampindura mubi nkajya numvira amajwi y'abashyitsi kure mama wambyaye yababwira ko yanjyanye kumvuza mu mujyi nkumva natera hejuru ngasakuza ngo nigaragaze mbeshyuze mama byose nkumva ni ubusa gusa nubwo byari bimeze gutyo ninginga urupfu ngo runtware ariko nkarutinya cyane bakuru banjye nabo bari baranyanze kuko ku munsi navutseho ari nawo munsi data yapfiriyeho ibyo byose babihuza nanjye nkumva ndiyanze nkumva koko ndi ikivume ariko ntibyambuzaga gutera isengesho ngira nti data sinaje muri iyi si nje kugusimbura naje ndi urubuto wabibye muri mama sindi umwanzi wawe nk'uko babivuga ahubwo ndi umwana wawe wabaye impfubyi kubwo kukubura ndabizi sinari kuzigera nkubonaho ariko ijwi ryawe ryari kuzanguma ku mutima iteka aho uri hose ndagukunda niyo mpamvu nkwinginze ngo nsabire ku bisekuru ndetse n'Imana wenda niyo ntareba ariko nkunda ubuzima ndashaka kubaho indi myaka myinshi nkazasaza mfite amajwi y'abaryama benshi mu matwi yanjye namaraga kuvuga iryo sengesho ubwo nkaba ndasinziriye nkafunga amaso agahinda kagafungirana mu mutima nkategereza ikizuba ry'ejo rizaza rimbikiye
mu rukerera nakanguwe n'amajwi y'abaryama barakaye ngira ubwoba bwinshi cyane. Nkubita urugi ngo niba hari unyumva aze mubaze ikiri kuba hanze. Numvaga imirindi y'abaryama yenda gusenya imihanda. Inzu yacu yari yegereye umuhanda igatitira cyane. Nakomeje gukubita urugi cyane ku bw'amahirwe mukuru wanjye nikuze yaranyumvisha. Yegera urugi ari kuntonganya cyane ambwira ati niko wakivumewe ubaye iki ko numva urugi ugiye kurukubita ubaye iki. Nge n'ubwoba bwinshi ndamusubiza nti nikuze we habaye iki ko numva urusaku ruvanze n'induru abaryama babaye iki. Nikuze aransubiza ati ibyo ntabyo bikureba kuko n'ubundi ntacyo maze. Uramenye ikibazo se ngo ugikemure? Ni ibibazo byakemurwa n'abantu impumyi ntacyo zafasha. Musubiza mwinginga cyane mvuga nti ndakwinginze mbwira mbimenye nubwo ntacyo nafasha ariko nkamenye ibiri kuba kuri bene wacu. Nikuze yaracururutse ubundi arambwira ati imyaka ibaye myinshi imvura yarabuze abaryama biyemeje kujya kubaza umutware wacu tumubaze impamvu nibiba ngombwa aveho hajyaho abandi. Nikuze amaze kumbwira gutyo ntiyampaye amahirwe yo kumubaza ikindi kibazo. Yasohotse yihuta ubwo nsigara nibaza ukuntu guhindura umuyobozi byatuma imvura igwa kuko ntacyo nari nzi. Natekereje ko umutware wacu kanyandekwe yaba afite ikintu kinini ku mutwe kibuza imvura kugera ku butaka. Amasaha yari icumye nkajya numva induru ivugira mu mubande gusa sinsobanukirwa ibyo bari kuvuga uretse uburakari numvaga mu majwi yabo arimo kurenga. Amatsiko yambanye menshi urugi rumbuza gusohoka ndarumena ubwo ndasohoka ngo nsanganire abandi iyo bari. Imihanda yo mu baryama yari ikonje nta jwi ry'umuntu numvaga uretse umunuko w'inyamaswa zapfuye zishwe n'inzara zari mu bisambu byaho nanyuraga. Inzira ntabwo nari nyizi nakurikiraga amajwi y'abaryama aho ari kurengera inzira ntabwo yanyoroheye kugeza ubwo mpuye n'umwana muto wamfashije mu rugendo. Umwana yarambonye aratangara ati yewe wa mukobwa we ugenda kandi wakomeretse amano yawe yashize. Nge numvaga uburibwe ku mano nkumva hameze nk'ahatose sinamenyaga ibyo ari byo nuko mbaza umwana nti ese uri kubona iki ku mano yanjye. Umwana aransubiza ati hariho ibikomere byivanze n'amaraso wakomeretse cyane. Umwana akimara kumbwira gutyo nibwo ubwonko bwanjye bwakiriye ko ndi kuribwa kugenda birananira. Ubwo nicara hasi numva umwana ari guseka ndamubaza nti ese uri guseka iki wa mwana we. Umwana yansubije mu gitwenge cyinshi ati kubona umukobwa w'inkumi nkawe yicaye mu mukungugu biransekeje cyane. Uzi ukuntu hisosa abantu bose baraguseka. Nibajije uko nsabiranyobera kuko nari ndi kuribwa ku birenge nasabye umwana kumfasha uburibwe bugashira. Umwana yashatse ibyatsi bitandukanye anzirikira ku mano arangije nshakira ibikoba ku biti by'inturusu zari aho hafi aranyambika. Mpita mubwira nti ngusaba kandi kantu wa mwana we. Umwana aransubiza ati nta kibazo mbwira ariko ntunsaba ibintu ntashoboye. Umwana namusabye kumfata akangeza aho abantu bateraniye. Umwana arankundira mfata akaboko ubwo aranyobora uko twateraga intambwe twegera aho urusaku ruri. Njye ubwoba bwuzuraga umutima wanjye kuko urusaku nk'urwo rwuzuye uburakari aribwo nari ndwumvise mu matwi yanjye. Abantu bateraga hejuru bavuga bati turashaka imvura, turashaka imvura, turashaka imvura. Mbaza umwana wari untwaye nti ese imvura aba bantu bari gushakira hehe? Umwana aransubiza ati imvura iba ku mana. Nanjye nti
none se basenze cyane ko Imana irabumva niba bayizeye bakinginga ibisekuru byacu nabyo bikabafasha ko ari byo byaba byiza. Umwana yambwiye ibyanteye ubwoba avuga ati hari umupfumu wateye inzuzi avuga ko kuri ubu butaka bwacu hari ikivume cyabujije imvura kugwa. Maze kumva iryo zina ry'ikivume naratitiye cyane ariko nishyiramo akanyabugabo nibwira ko data n'ibisekuru biri kundinda. Ntibyatinze twageze aho abandi bari dusanga kanyandekwe ari we ufite ijambo agerageza guturisha abaturage be ariko bakamurusha amajwi nanjye nari mpagaze mu bandi ntuje. Umwana mfasha akaboko mpagaze imbere andinda ko hari umuntu wantoneka kubisebe. Uwo munsi nibwiye mu mutima wanjye nti iyaba abantu bose babaga nk'abana ntibazigere bakura nibagirwa ko iyo abana badakuze no kubyara bitabaho. Abaryama baratuje ubundi twese dutega amatwi. Kanyandekwa akomeza avuga ati ibi bihe by'imvura ntawe bidahangayikishije nanjye sindyama ngo nsinzire nzi ko abaturage banjye bari kwicwa n'amapfa. Ikindi kimpangayikishije ni uko ibigega byacu ubu byambaye ubusa ndashaka imvura kuruta uko muyishaka pe. Niyo mpamvu nagerageje kubaza abakuru ngo bambwire icyo baduhora niba hari icyo twacumuye tubaterekere bishime. Abaryama bari aho bose batereye hejuru icyarimwe basakuza cyane bamubaza bati bakubwiye ngo iki ngo tugikora ariko ntituzabona abana bacu bicwa no kuzira ikimishumi mu nda. Kanyandekwe yarabasubiza ati mu miryango imwe n'imwe yacu harimo abantu ibisekuru byavumye kubera kutitwara neza kwacu. Ibyo bivumerero nibyo byateye ubutaka kuma ndetse n'ikirari nticyongera kudusekera ukundi. Abaryama babaye nk'abariwe n'inzuki bose baterera hejuru icyarimwe bati icyo kivume kirihe ngo tukice. Nanjye aho mpagaze nahise mpinda umushyitsi umutima wuzura ubwoba bwinshi cyane kuko abaryama bari barakaye. Kanyandekwe yakomeje avuga ati ntabwo byoroshye kuko birasaba kumena amaraso y'icyo kivume ubutaka bwacu bugasoma kuri ayo maraso kandi nk'uko twabirazwe nta muryama umena amaraso y'umuryama. Umugabo yasabye ijambo ararihabwa atangira avuga ati uwo ntabwo yaba akiri umuryama ahubwo yabaye ikivume. Tugomba gukora iki bisekuru byadusabye tukabona amahoro n'uburumbuke. Numva amashyi y'urufaya abaryama bamukomeye nk'aho bose bemeranijwe nawe. Kanyandekwe ntiyabyumvishe neza ariko kuko amajwi ya rubanda yamurushije imbaraga nuko bafata umwanzuro wo gushaka icyo kivume bakamena amaraso ku butaka bw'iwacu. Nyuma y'impaka ndende Kanyandekwe yagarutse imbere y'inteko y'abaturage avuga ati umuryango urimo ikivume twawumenye ndetse n'uwo muryango wemeye kumutanga akaba igitambo tukabona imvura. Reka duhereze uhagarariye uwo muryango agira ibyo atubwira. Abaryama baratuje ngira ngo ntabahari gusa kuko impumuro yabo yari ikindi hafi nkumva baracyahari. Amatwi yanjye yaratunguwe mpinda umushyitsi mburaho nkwirwa. Mama umbyara niwe waruhawe ijambo ngo avuge iby'icyo kivume cyemejwe n'abapfumu bo mu miryango y'abaryama ko aricyo cyabujije imvura kugwa. Mama yari afite ikiniga cyinshi n'amarira yumvikanaga mu ijwi rye. Mama yagize ati mbabajwe nuko mu muryango wanjye ariho havukiye ikivume cyaduteje amapfa iyo myaka yose. Ndi kwicuza icyatumye ntwita impumyi amezi icyenda yose. Kumara amezi icyenda ntwisishyano nabyo mbibasabiye imbabazi.
niyo mpamvu mbahaye iryo shyano ngo ni Munyana. Murigenze uko mushaka ariko imvura igwe murakoze. Abaryama bakomye amashyi mu byishimo byinshi cyane. Kanyande ko ategeka ko ngomba gushakishwa ubundi nkicwa. Ntaho nari mfite ho guhungira uretse gusaba ibisekuru bikamba hafi. Kuko niba ari njyewe ikibazo ubwo nkaba igitambo cy'abaryama. Imirindi y'abaryama nari ndi kuyumva ubwoba bwuzura umutima wanjye. Sinabashije guhunga ahubwo nahagaze aho mpera nk'igiti.